Ni mu kiganiro kuri Ihinde mu Polyclinic mu biganiro byacu by'akagaruka tukaba tugiye gukomeza tubagezaho ikibazo kimeze giti ese guterekera birakorwa bikorwa nande bikorwa bite inyungu zabyo cyangwa se akamaro kabyo nakahe kuba bikora n'abatabikora ariko twese tukaba dukwiye kugira ayo makuru guterekera ubusanzwe n'imihango mboneza mubano ihuza abantu bazima n'abapfuye aho mwibuka mana y'abazungu babyita gutanga igitambo no kwibuka rero no guha gaciro no guha umwanya icyubahiro n'icyubahiro ababaye intwari mu gihugu cyacu cyangwa se ababaye intwari muri Afurika cyangwa se ababaye intwari mu gaciro runaka ibyo rero bikagaragara ko umuntu wese wabaga ari ikigwari atagendaga ategeraga yibukwa cyangwa se atakiterekerwaga guterekera rero byagiye bishingira ku bantu bapfuye batakiri bazima n'uyu munsi akaba ari byo bikorwa tukaba tugiye kurebera hamwe uko bikorwa n'inyungu zabyo cyangwa se ibibi byabyo rero amateka yo guterekera ntabwo ari mu Rwanda gusa tuyasanga amateka y'isi yose haba mu iyobokamana y'abazungu yaje ivuga Yesu cyangwa se ivuga Muhammadi cyangwa se ivuga Hindu cyangwa se mu iyobokamana y'abanyarwanda aho bavugaga ryangombe cyangwa se nyabingi nge mwibuka ko iyo bavuze ryangombe abagaragu bitwaga bacwezi aribo bitwa barangi uno munsi mu Buganda bitwa bacwezi uyu munsi bakitwa abarangi mu Rwanda mu Buganda bakitwa nanone abarungi murumva rero iyo na mateka nundi ntacyo twahindura ku mateka yanditswe abashaka kubisoma neza bazasome twese impaya kuri twese impaya niho muzamenya neza icyo gitabo cyanditswe cyangwa se ayo mateka yanditswe niho muzamenya ibyo mvuga ko ari ukuri kandi naho bishingiye muzahita mubona akenshi rero mu buzima busanzwe yo kamana nisiganwa na rimwe na rimwe na politike cyangwa se na colonization niyo mpamvu mubona ari iterekera ry'abazungu ryagendanaga na politike abazungu bari bazanye turaza kureba aho Leopold wa kabiri umwami w'ababirigi yari we wasabye ko muri colonization b'amisioneri baza bafite ukuntu bakontrola cyangwa bashyira Afurika ku murongo kubwo busabe bw'umwami Leopold wa kabiri abazungu nabwo banyuzwe batangiye mu mitangire yabo bazana iyobokamana batangiye basaba abantu kujya biyambaza imana z'abakurambere babo nkaho mu munyarwanda cyangwa se umunyafurika iyo ajya kusaba imana wumva hamagaye ati imana ya Ibrahimu imana ya Isaka imana ya Yakobo nge niyo nemera n'ibindi abazungu babitukoresha bari bagambiriye ko bahisha abakurambere babo imizimu y'abakurambere babo agaciro cyangwa se roho z'abakurambere zabo bazihesha agaciro mbese bazigira ko zera kandi ko ari intagatifu mu gihe twebwe muri Afurika baje batwereka ko guterekera ari icyaha kandi ko n'abazimu b'abanyafurika ari icyaha cyangwa se ko ari amashitani cyangwa se ko ari amajini kandi mu by'ukuri aribo bakurambere bacu niko ikiganiro cyanjye ntabwo ari ukugira ngo abantu bajye guterekera kuko nanjye nabyo ntabyemera nta nubwo nigeze nzamuka mbona data aterekera cyangwa se abandwa ariko yarafite ubundi buryo ki Imana yakora yahamagaraga ariko iri hanze ya Nyabingi iri hanze ya Ryangombe ariko nabo bwari uburyo bundi bwo gusaba Imana kandi mu buryo bwumvikana ikibazo rero si uko Abanyarwanda dufite indwara yo kwakira no guha agaciro abazimu b'abandi tugata kandi tuganapfubya abazimu batubyaye aho bibiri ivuga ngo ubwoko bwanjye bwazize kutamenya mon peuple périt par manque de connaissance niyo mpamvu ntabura na rimwe kugaya abantu bose
barukurikira izindi bafite ishya nishaka ryo guta umuco bagatora ibyo batojwe bagaterekera imizi mu mvamahanga mu buryo cyangwa bapfobya umuco nyarwanda batazi ko babikora mu ubwo buryo babona ko ari nk'ibintu nyine n'iterambere ni siyanse bagerageza kuzana imana muri siyanse kandi nyamara imana ntabwo ari siyanse nta hantu imana iba siyanse kuko niyobera abantu ribayobera ku buryo iyo batari badafite umuhamagaro ku bisobanuro by'imana bibagora ugasanga barabyitiranya na siyanse. Ibyo rero simbura kubisanisha no kuba abantu mu Rwanda batarigeze bagira agaciro cyangwa bagaciro abakurambere babanje mu Rwanda aho tuvuga nka Gihanga cyangwa abahanze u Rwanda ahubwo ugasanga abaterekeraga n'ababandwaga barahaga agaciro Nyabingi yari umuzimu w'umuvamahanga ibyangombe yari umuzimu w'umuvamahanga ndetse n'ingabo ze zari abacwezi cyangwa se abagaragu be uyu munsi bitwa abarangi mu gihugu cy'u Rwanda kimwe n'andi wose bita barungi muri mu Buganda. Colonization rero ayibera icyago nuko ibintu bigenda bihinduka abantu bakabihindura uko babishaka kandi bigahabwa intebe bikicara bikaganza ahantu runaka nkaho tujye kugaruka aho umwami Leopold wa kabiri yari umwami w'Ababiligi yahaye abamisiyoneri ubutumwa bwo kuzana muri Afurika mu gihe cya 1885 aho ubwo butumwa bwagiraga buti nimugende muzabakuremo kuzirikana intwari zabo no kuzifataho ibyitegererezo maze mubafati mubareme mu mutima wo gukunda no kwiyambaza intwari ziwacu gusa. Nibwo rero abamisiyoneri bageze mu gihugu cy'u Rwanda guhera mu gihe cya 1900 bagiramo ako kanya bafata imihango imigenzo n'imiziririzo yari mu Rwanda bagahita babikora bakabikorera n'itegeko ko ari icyaha. Nguko rero uko abazungu bazanye colonization ishingiye no ku madini ikagenda ikagera no mu guterekera ikagera no mu buvuzi gakondo ikagenda ikagera igasakara ikagera hirya no hino mu nguni zose z'igihugu. Guterekera rero nanone byasobanurwaga kandi bisobanurwa nko gusubiramo amateka y'umuntu cyangwa se abantu bamuganiraho uwo muntu ariko nabwo bikaba bikorwa ku muntu wamaze gupfa utakiri imusozi. Nuko twabonye ko imiterekere yose ishingira ku bantu bapfuye. Abaterekera rero bashyiraho umunsi ngaruka gihe bibuka umuntu wapfuye cyangwa se barya ibyo yaryaga banywa ibyo yakundaga kunywa ariko bose basangira mu rwego rwo kumwibuka. Aho biragaruka aho muzi ku mateka Yesu aho Yesu yavuga ati nimwakire mugiye yo mwese dore uyu ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Yafata divino cyangwa se divayi ati nimwakire munywa mwese aya ni amaraso yanjye. Rero buri wa gatandatu buri ku cyumweru cyangwa se bitewe n'idini runaka buri wa gatandatu buri wa gatanu abantu bakaba bakora imigenzo n'imihango yo kwibuka aribyo bita guterekera bijyanye n'idini cyangwa n'itorero barimo ariko bakaba batabibara gutyo bakashaka kubitagatifuza kubera ko bo abazimu ari ab'abazungu ari abo atari abirabura atari abakurambere babo akaba ariyo mpamvu abantu ibintu bibacanga babikora babyikoresha ariko bakanga bagafatwa n'abazimu bakurambere babo niba bakurambere babo baribaga ugasanga imiryango yabo bariba niba barasambanaga ugasamba nabo barasambana ntibabivuze niyo miterekero y'iwabo ubwo bagashaka kubyitirira amarozi cyangwa se ibindi bintu kandi ari ibintu biri mu maraso yabo batashobora gukuramo. Mu Rwanda rero guterekera biracyakorwa kandi bikorwa mu buryo bwa kizungu cyane cyane ko abazungu bo cyangwa se mu buryo bwa gikirisitu batubuza guterekera abanyarwanda
ntawe ariko mvuga ngo ajye guterekera kuko nanjye ubwanjye simbyemera bakatuzanira guterekera abakurambere b'abaganda cyangwa se b'abakongomani cyangwa se b'abatanzania cyangwa se b'abazungu aho twavuga natanze urugero ndanga urugero kuri Nyabingire kuri Ryangombe no ku Bacwezi ntanga urugero rero nkaho uzi neza ko iyo watakaje ikintu nko mu idini katolika bavuga ko uhamagara Saint Antoine de Padoue ngo akugarurire ibintu wibuke rero yaraho urukumva ni mutagatifu w'abajura ukaza de Pierre urutari ibuye Silvestre kanyamashamba ukaza Jacques umuriganya ukaza kigirwa mana cyabagire kidiane ibintu nk'ibyo gasanga amazina witwa izina ry'umuntu cyangwa se w'ikigirwa mana cyapfuye gikora ibintu bibi ariko ukitwa ryazina ukagenda urisingiza nirigaragare ko ari izina koko ry'umutagatifu wakoze ibintu byiza ukaryitwa nabo ubwabyo ari igikigwa mana cyakoze ibibi kandi kiriwe kuri ibi ku isi y'abarurema rero nkuko tunabivuze umuterekero cyangwa se guterekera byagendaga bifatira ku bantu bapfuye ariwe mu Rwanda twita umuzimu rero umuzimu mu gihugu cy'u Rwanda tukaba tumuzi nk'umuntu wa warapfuye akaba atakigaragara n'amaso roho ye itakiboneshwa amaso akaba ariyo yitwa umuzimu bivuze umuntu aba yarazimye aba yarapfuye hanyuma nyine uwo muzimu akaba ariwo wibukwa ibyiza uwo muntu yagize cyangwa yakoze akiri mu mubiri abazungu rero kudukuraho no kudukuramo ubu muntu bafashe umuzimu y'abanyarwanda cyangwa se bafashe umuntu wapfuye mu Rwanda bamwita idayimoni bamwita ishitani bamwita ikintu kibi kugira ngo tujye dutinya abacu bapfuye abacu abatakiri bazima ahubwo twe turirimbe abazimu babakurambere babo mu yandi magambo duterekere abazimu babo kugira ngo babaheshe kudomina Afrika kudomina ibihugu byacu kudomina abirabura umuzimu rero w'umuzungu yitwa umutagatifu naho umuzimu w'umunyarwanda akitwa ishitani akitwa umuzimu akitwa ikintu runaka idayimoni cyangwa se ishitani kandi ari umuntu yapfuye mu muzi nta bibi bigomba gutuma umwita ishitani kuko yavuye atakigaragara imuzima ubuzima cyangwa se atakigaragaza isura ariko ntabwo ibyo ari byo bimuha kuba shitani kuko na Yesu yavuye mu mwuka ntabwo yiswe ko ari shitani nabo badusaba ko ari bo dusenga ko ari nabo turirimba ntabwo bigeze bavuga ko nyuma yo gupfa kwabo babaye amashitani kuko twebwe badusaba ko abantu bacu bapfuye bitwa amashitani mu rwego rero rwo kudutesha agaciro abazungu n'abantu babahanga cyane bakoze ku buryo umuntu nyuma yo gupfa yitwa yo gupfa ngo akaba yabaye umuzimu amazina ye aza muri Afrika tukayitwa kandi ubwo izina rye nyuma yo gupfa uryo rigahita rihinduka umutagatifu kubera ko ryaritse mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza hanyuma twebwe iryacu ry'iri Nyarwanda rekabone niyo ryaba ryitiranwa risobanuye insobanuro nk'igifaransa ariko ntirihabwa agaciro kubera ko ryanditse mu rurimi rw'ikinyarwanda niyo mpamvu rero tuzi neza ko amazina y'amatagatifu amazina yariyo yose yo mu kizungu cyangwa se yo mu gifaransa cyangwa mu cyongereza iyo ubusanzwe iyo ageze mu Rwanda ahita yitwa amatagatifu bivuze rero ko izina birivuze mu gifaransa cyangwa mu cyongereza rihita ryitwa itagatifu rero bikagaragaza ko ari mu rwego rwo gutesha agaciro abakurambere b'abanyarwanda cyangwa se babirabura bahesha agaciro abazimu b'abakurambere babo nga rero muri bimwe bigaragaza guterekera twavuga hari ibyo twatojwe na Yesu nkuko nabivuze aho yadutoje ko
icyo kunywa kibaye amaraso icyo kurya kikaba umubiri we Yesu rero abivuga abikora cyangwa se abitoza abantu yabinyujije mu buryo bufatikaho yafashe nyine inkongoro agashyiramo divayi akayitongera akayibwira ati dore nimwakire mwese munyweho aya ni amaraso yanjye agiye kubamenegwa nuko muzajye mubikora bibe urwibutso rwanjye hanyuma ati afata umugati arawumanyura ahereza kubigishwa aravuga ati nimwakire muryeho mwese uyu ni umubiri wanjye ugiye kubatangira ubwo rero muzajye mubikora bibe urwibutso rwanjye nguko rero uko Yesu yagaragaje cyangwa yigishije ko abantu mu isi mu kubaho kwabo bagomba kumenya ko guterekera kandi kwiyambaza roho z'abantu bapfuye bifite agaciro kanini mu buzima bwa muntu ukiri muzima niyo mpamvu rero iyo twiyambaza Yesu kandi atagaragara fizikoma atagaragara nk'umuntu uhagaze n'umubiri tuvuga ko ariho nyine ariko mu buryo bw'umwuka tumwiyambaza akadufasha ari nayo mpamvu abarozi n'abandi bantu bazi ibintu by'Imana batabura badatinya gukoresha no kwiyambaza roho z'abantu bapfuye kuko rero ibiganiro byacu nakagaruka ejo dufite ibindi biganiro